Ujya mu rukundo ufite ibyo ugenderaho ukabibura icyo gihe nta kuntu uzigera wumva cyangwa cy'urukundo nshuti yanjye. Kuko uzaba umeze nk'umuntu waje mu kazi. Uzaba watangiye kwibaramo igihombo. Uzaba watangiye kubara ko wahombye. Bitangire kukuvunura umutima ku busa nshuti yanjye. Icyo gihe waje ukurikiye akazi afite wari uzi yuko arajya ahembwa akakuverisa. None nta kuntu biri gukunda. Igihe rero utangira kwibara nk'umuntu wahombye kandi utashoye, icyo gihe nta kuntu uzigera wishimira mu rukundo, kuko burya umuntu wahombye arababara ntiyishima.